Barambwiye ngo uri hafi aha ngaha, naje kukureba mu gatondo. Zana na Niga akamoto karandenga nyine. Ntabwo usiko si nkoresha YouTube, man, ntabwo Ndabizi, wamfollowinze. naje kubimenya ko usigaye ufite YouTube channel, ariko ikintu cyabayeho nyine urabizi ukuntu nanjye umuntu nirirwaga nkatamo muri bariya bapeti nkina movie ngaho gutya nambaye gutya. Ase byarangiye nahurije. biti YouTube yawe byagenze bite? Uribuka ko duherukana twiga i Butare, si ubyibuka? Ndabyibuka. Wahavuye utahubwo. Urabona Njye naravuye ndahagusiga uri kwiga, uri hafi no gusoza. Mwe mwasoje kiri abana muri kiriya gihe dushyushye. Ikintu cyabayeho rero, naje kugira ibidega nyine muri kaminuza, scholarship bayinkuraho, kandi urabona nari maze kugira agaconnexion nyine na bari abapeti. Ikintu cyabayeho rero, wenda nakoze n'ibyo bikosa, numva mfitemo ae, numva ninza hanze nzakajagira bizi. Nigaga uburezi, ngeze hanze wallahi ibi bibazo, ae nsanga ntikora, privé biranga, no kubera attitude z'umuntu zo gusinda, ibiki, ibiyobyabwenge, abakobwa, birangira nyine nisanze Ese imihanda, man. Ubayeho ute, man, muri iyi Nubwo minsi? twari turi guseka, ariko nsigaye mbayeho nabi, man, nakusi mbayeho nabi kabisa. Bazi na wanjye. None se mva nkubaze, njye hari ikintu kimwe cyawe kiyo kinyobera: aka gapanga uvuye he? Aka gapanga, man, ko ducongesha ari amatafari ya rukarakara. Uri umwubatsi se? Hafi ntumuye. Uri umuyedi? Oya, man, kabi gasekwa nk'akeza, ntabwo ari ugupfa guseka gutyo gusa. None se ngeranyiriza kwiga uburezi no kuba umuyedi, nibura n'ube n'umufundi. So ni nko korora inka bikarangira usigaye woroye inkoko nyine. Ni ibintu utamenya bidahuye, man, ariko None se irya channel yawe byaje kurangira bite? Iriya channel yanjye rero, urabizi umwaka ushize yari yaraboostinze cyane, yaragiye hejuru, Kimax TV, so uyizi nayo? Ndayizi. Yari imaze kugera abasubs 191. Basa yarayikwibye, man? Oya, ahubwo banyibye telefone n'utuntu nakoreshaga neditinga n'iki, ndayibura. Nibundi nagize umwaku, man, ibintu byose naralostinze. Ntabwo abantu bumva ko muri entertainment, man, umuntu yazima Umuntu akazima akarangira. Bakaba bazi ngo ni umuhitinzi, kandi ubuzima bwo hanze Nese ko babihuza n'amarozi? Sha, nta marozi ntayo, man, biterwa n'ukuntu byagenze nyine. Iriya channel naje kubura udukoresho n'iki, igwa hasi, abasubs n'iki bivamo, ndagerageza biranga, movie nazo nshiduka ndi inaha nyine umusanze, urabona hariya bari abasani. Ese vugisha ukuri, waje kunywa urwagwa? Ukuri kw'Imana. Masi, Umva nzi se, man, urwagwa. nzana iryo cupa hano. Oya, mureke, oya, rero kuruzana bwira mukobwa unyiza. Akuzana akabyeri ukunda uranywe. Akabyeri, man. Kunywa turubu nayikugura jyewe. Man, ntabwo twabanye nabi, Hamagara man. ikuzanire. Jeannette we, zana ka turubo hano, mwana. Yitwa Jeannette? Eh. Barakuzi, barakuzi. Barakuzi. Ushobora zana ndayishyura, man. Kabisa, merci. Oya, rero tube tuganire nyine ukanywe, sibyo? None se mbwiza ukuri, ngo waje gushaka n'umugore, man? Cyane, naje gushaka umugore nyine. Naje ahangaho nsanze narahageze, urumva, urabona yuko ibari ya boro n'ababyeyi baba bakikwitayeho, bageze n'udufaranga baranshorera nkora utuntu, nza guhura n'umukobwa wakoraga mu kabari, numva namushaka, ariko man, nta n'amezi 3 twamaranye tu. Ese mwapfuye iki ngo z'iki gihe ko byabaye ibibazo, waje gupfa iki? Man, ikintu cyabayeho nyine, abana bo mu kabari ntabwo wamufatisha, bafite abandi bantu bari kuvugana bahuza, kandi wowe ukeneye kubaka. Umugore rero akimara kuntaho nahise mera nk'umusazi, yagiye anyibye utuntu twose nari mfite, man, wumve ngo naho nanywereye urwo rwagwa, nacuruzaga urwagwa, agenda anyibye amafaranga, igishoro, inzoga aragurisha. Man, nyine ni ibintu, man, ni ibintu utashobora kuba ku mutima wawe Mbese uretse ko ye tuziranye, twari abashuti nk'abana mwiganye, bagize batya barokirita abarimu hafi, umuntu wese wize uburezi yahise abona akazi. Nk'iyo ubonye nk'abana mwiganye ari abarimu, bakwitwaraho bate? Bari guhembwa za miliyoni, umwarimu wa make ahembwa 300. Nyine nta muntu uhitamo ubuzima bubi pe. Aka kanya ndababaye, ndi mu buzima bubi, sinzi ko bwapfa no guhinduka, ariko barabana nyine muba mwariganye, ukuntu bakubona ni nka kwa kundi muri karitsiye iyo ugiye usanga abantu mwakoranye barasigaye inyuma, barabaye ibirara cyangwa byaranze, wowe waragiye hejuru. Nyine twe ukuntu batubona byaranze, nta nubwo bakuvugisha, kandi amanota twarabarushaga, kuhiga ibiceri, kwirinda turabarusha, nyine ni wa munabi tu, ariko ubuzima nyine Imana niyo yonyine ibizi. Shushanya umwaka umwe cyangwa 2 imbere yawe. Ejo hazaza hawe ubundi uba uhashushanya gute, man? Njye rero ukuntu ndi kuhashushanya, urabona gutyo nsanze ku ndege, ndi gupanga kuzashaka udufaranga. Aya ni mu kabari, waraje kunywa na wimbeshye. Kugira ngo rega wimbeshye. n'abafana, ari kugira ngo Babone n'abafana ko ahubwo ukora. barakazanye. Akazi. Agaherukaga kera. Winyweraga akagwa tu. Sha, merci kabisa. Muganga, ariko Maxi. muganga yakwandikiye ariko. Muganga. Reka, reka. Ese akamuhera ubuntu. Maxi, twiganirire rata man, kanywe gasome ntari twarabanye. Njyewe naje kugira gutya, urumva njye mba ndi kwishakira amakuru. Kuko n'ukuntu ndi kukanywana inyota ariko. Ariko nawe ushyiramo ibikabya byawe n'ibyarangiye. Eh? Umukobwa ariko mbonye sinzi. Karananize, ntabwo nagaherukaga. Uwo mukobwa mbonye ntazi. Akazura namwigondera. Hari kera sha. Ubu ngubu njye ntayishyuye byaba ibibazo. Basigara na bote se, basigara n'iki? Maxi, reka nkubwire rero kimwe. Ndashaka ko tuzavugana muri iyi minsi, nkareba ukuntu twagira ibintu dushyira ku murongo. Wakinaga neza filime, hari ukuntu wabyitwaragamo neza. Natara ubundi nkikina nari content creator, iki, utuntu twose kuri set mba meze neza pe. Wowe ibintu by'inzoga bireke, insezo nzago zireke, usubize ubwenge ku gihe man, turebe ko nagushyira muri crew yanjye tukagira ikintu kizima dukora. Chamani. Hmm? Waba umfashije man. Nabikora. Waba umfashije. Kuko urumva kuba ndi ku ndege ntabwo byangana no kuba najya kuri set nkongera nkajya mu kibuga nyine. Ibintu byo kwizigama se, umuyede muri sale ukorera bibiri, ubika nkangahe iyo ushoje akazi? Ku ndege rero hari utuntu tuba tuza, ibiraha, ibiki, senye sazi. Ibiraza nabyo babirya. Ubuzima man bwarakomye. Bya bindi uzi by'inkoko n'iki n'ubuchipusi byaranze bro. Si umugore, ngarutse inyuma, mwari mwarabyaye by'ibyara agapeti gutya tu? Twari tutarabyarana. Wapi. Twari tutarabyarana, ko amezi twabaye ntabwo arenze 3 cyangwa 4. Sha, nyine nicyo kintu cyabaye. ubu mu rugo ni ibibazo, ntabwo umuntu yakata yabaye. Wasubiye kwa mere? Oya, ntabwo kiba kwa mere. Wibera mu Nyine mageto gutyo tu? Mu tubari urahajya mu nzagwa, wasinda ukiryamira mu ntoki mu gitondo. Oya, Nyine urabona ntabwo ukuntu nsa, wabinkora, man. Ntabwo nsa nk'umuntu. Ntabwo wabinkora. Ntabwo nsa nk'umuntu ugenda akajya ahantu akoga akaryama. Ikintu kibaho nyine, ndabyuka nkisanga ndi muri izo ntuzi n'ubu ngubu nguriya akabyero urakoze ku ndege nari maze iminsi ndimo n'amafaranga mu Zireka ngucike rero, hari abantu mugiye kureba hirya ahangaha, urumva njye contact zawe urazi, ufite phone se man? Yabasuhuje. Sha, ntabwo uyu mushuti wanjye nyine tu twakoranye itarantereranye yajya mbona. Wamona uraje uyime, tuzavugana, hari utuntu ushaka tuzapanga. Nyuma ya kamera, ariko nawe ubu ntunguye, ntabwo numvaga ko Ari umutima mubi. Iki kiganiro ndagishyira kuri channel yanjye, byemere. Byo ntari. Ntari. Cya uploading kabisa kandi banagushyigikiye. Privé yawe nta kintu nabirenze. Ntabirenze. Ntabwo dutinya kamera. Sawa, biba byiza, murakoze cyane. Ntari. Umva sister, ngiye kumubwira gukubite n'utundi nka tubiri. Ntari. Sawa man, turi kumwe. Sawa, sawa. Sawa, merekeza nyuma ya kamera twigendere. Gatike.